Haleluya, haleluya, haleluya. Bene data, mwaramukanye amahoro y'Imana. Imana ishimwe cyane ko yemeye ko tubyuka turi amahoro muri iki gitondo. Izina ryayo rishimwe kandi rihabwe icyubahiro cyane. Tugarutse ku kibazo cyacu twibajije muri burakeye ya gatanu, iyi ikaba ari iya gatandatu. Ikibazo kiravuga ngo kuki bakomeje gukerensa umurimo Kristo yasize akoze wo gucungura umwana w'umuntu. Nk'uko bisanzwe turabibona mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, ndetse turi buze no gusoma ahandi mu bindi bitabo, ariko cyane cyane muri iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Imana yacu itugirire neza cyane. Intego rero dufite niyo kugira ngo nyuma yo kumva uburyo abantu bakerensa umurimo Kristo yasize akoze, wibaze niba nawe uri mu bawukerensa, kandi nusanga uri mu bawukerensa urekera aho ngaho, wizere Kristo, kuko uko byagenda kose ngo amavi yaba akomeye n'aboroheje ngo azamupfukamira. Bivuge ngo ku iherezo rya byose tuzareba Imana twambaye undi mubiri, ariko hari abantu bazareba Imana bayireba iri kubahana. Ahubwo icyo twaharanira ni ukugira ngo icyo gihe kizabe turi mu bantu yishimira kandi yiteguye guhemba. Izina ry'Uwiteka rishimwe kandi rihabwe icyubahiro cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana duhereye mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice 5 ku murongo wa 12, hanyuma turageza ku wa 16. Haranditse ngo ibimenyetso n'ibitangaza byinshi byakorwaga mu bantu n'amaboko y'intumwa, kandi bose bateraniraga mu ibaraza rya Salomo n'umutima uhuye. Ariko nubwo abantu bose babahimbazaga cyane, ntihagiraga n'umwe muri bo watinyuka kwifatanya nabo. Nyamara abizeye umwami Yesu bakomezaga kubongerwaho abantu benshi b'abagabo n'abagore, byatumaga bazana abarwayi mu nzira bakabashyira ku mariri no mu ngobyi, kugira ngo Petero nahanyura nibura igicucu cye kigere kuri bamwe. Hateraniraga benshi bavuye no mu midugudu ihereranye n'i Yerusalemu, bazanye ababazwa n'abadayimoni bose bagakizwa. Ibyo gukerensa umurimo Kristo yasize akoze rero si ibya none, ahubwo no mu gihe cy'intumwa abantu bakomeje kurwana umuhenerezo kugira ngo umurimo w'Imana udakura, ariko biba iby'ubusa. Ubutumwa buravugwa, bamwe bicwa, ariko havuka abakizwa benshi, havuka abakizwa bashya. Hano nashyizeho imisozi, imigezi, nshyiraho Bibiliya, nshyiraho umutima, bigaragaza uburyo Bibiliya yavuye aho ubutumwa bwatangiriye, yambuka imigezi, yambuka imisozi, yambuka ibibaya, iragenda igera no ku mpera y'isi, kugeza aho natwe yatugereyeho, kandi igera ku b'ibihe byose. Abariho n'ababayeho mu gihe gishize n'abazabaho bazakomeza kumenya ubwo butumwa bwiza bw'Imana, kugira ngo babature, kandi kugira ngo abazemera bacungurwe n'imbaraga z'amaraso ya Yesu yameneye ku musaraba. Impamvu nyamukuru rero itera gukerensa no kutizera
ni Satani wamanukiye isi, kandi kuko ari ikivume arashaka abavumanwa nawe, arashaka abazahananwa nawe, arashaka abazarimbukana nawe ngo atazarimbuka wenyine, kuko n'ubundi niwe wakoze ibyo nakwita kurimbura ikiremwamuntu. Igihe umwana w'umuntu yacumuraga muri Edeni, hakabaho shite ya mbere, Adamu na Eva bakagwa mu cyaha. Rero guhera uwo munsi Satani yaravuze ati ngomba kugira nanjye abanyoboka tukazarimburanwa nk'uko ndimbuwe nkakurwa mu ijuru. Nanjye ndaje ngo akubita agatoki ku kandi, ndetse ngo ijuru riravuga ngo wasi ubonye ishyano umanukiwe n'umubi n'umubisha. Icyo gihe rero nibwo Satani yatangiye akazi ko kugira ngo agire abayoboke barwanya iby'Imana, barwanya n'abantu bazizera Imana. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 28 umurongo wa 26 kugera ku 28 haranditse, yabivuze neza ati, jya kuri abo bantu ubabwire uti kumva muzumva ariko ntimuzabimenya, kureba muzareba ariko ntimuzabyitegereza, kuko umutima w'ubu bwoko ufite ibinure, amatwi yabo akaba ari ibihuri, amaso yabo bakayahumiriza ngo batarebesha amaso, batumvisha amatwi, no kumenyesha umutima, no guhindukira ngo bakize. Nuko mumenye yuko abanyamahanga bohererejwe ako gakiza k'Imana, kandi abo bazakumvira. Imana yacu ihabwa icyubahiro cyane. Uwo ni Pawulo wari uri imbere y'ubuyobozi aho bamureze, arimo yisobanura, arimo abwira abayuda uburyo banze kumva, banze no kureba iby'Imana yakoze kugira ngo bahindukire bakizwe. Ariko aravuga ati nubwo mwanze kumva, ariko hari abandi bateganijwe kumva mu cyimbo cyanyu, kuko abanyamahanga bo nibamara kumva iby'Imana bazabyumva kandi babyumvire. Imana yacu yahabwa icyubahiro cyane. Ibi rero aya magambo yanditswe n'umuhanuzi Yesaya, Imana imutumye ku bwoko bwa Isiraheli kugira ngo abakebure bahindukirire Imana. Imana yacu itugirire neza, ariko nubwo yabandikiwe ntibarakayihindukirira. Imana itwiteho cyane. Uyu munsi nabwo dufite uburyo bwo kumva ayo magambo, dufite n'uburyo agakiza katwohererejwe nk'abanyamahanga cyangwa se nk'abatari mu mubare w'abagomba gucungurwa. Ariko nubwo bimeze gutyo, haracyari abakerensa agakiza k'Imana, haracyari abagasuzugura, haracyari abagaciye amazi. Ariko wabishaka utabishaka, Imana nimucisha bugufi. Wibuke umunyacyubahiro, wibuke n'umukene. Mbese abo bantu bose ntago banyura inzira imwe bava mu isi? Bose ntibahinduka igitaka kimwe? None se imyuka yabo ijya hehe? Imana itugirire neza. Iryo ni ibanga ry'Imana, kandi Imana ituzi kuruta uko twiyizi. Niyo imenya imitima, kuko ni nayo yabiremye. Imana yaduhishe ibanga rikomeye, kuko ntawe ubasha kureba mu mutima w'undi. Cyakoze iyo biza kuba umuntu ashobora kureba mu mutima w'undi, yewe byari kuba ahari byiza iyo abantu bakomeza kumvira, ariko nanone bikaba bibi, kuko umuntu yari kujya amenya umuntu umutekerejeho ikibi akamugirira nabi. Imana itugirire neza cyane. Ariko uyu munsi ugendana n'umuntu akagusekera, kandi yagambiriye kugukuraho, akagusekera, akakuganiriza, ukagira ngo ni umuvandimwe, ukagira ngo ni umugenzi muri kujyana mu ijuru, naho ari kugushaka
kugira ngo aguhere mu mizi, imizi yawe yose ayirandure, kuko iyo iyo igiti bagihereye mu mizi, ubwo ntabwo kiba kibasha kongera gukurura amazi mu butaka. Iyo umuntu nawe rero bamuhereye mu mizi, ntabwo ashobora gukomeza kugira ubuzima, ahubwo ubuzima bwe arabutakaza, kubera ko yiringiye umwana w'umuntu, kandi ijambo rikatubwira ngo uwiringira umwana w'umuntu avumwe. Imana yacu itugirire neza cyane kandi ihabwe icyubahiro cyane. Agakiza kambukiranyije imisozi, kambukiranya imigezi, kambukiranya ikirere, kakugeraho nanjye kangeraho. Nuko icyari gisigaye ni ukukakira no kumenya uburyo tugendana nako, kaba muri twebwe. Ariko uyu munsi abantu bizera Imana bavuga ibintu bitari bimwe ku batizera, n'abatizera bakavuga ibindi bitari bimwe ku bizera. Ariko icyo utizera we, kenshi mujya mwumva abantu bavuga ngo ibi ni iby'abazungu bazanye, ibi ni inyungu zabo. Yego, ariko wakwibaza ngo ese niba ari iby'abazungu bazanye, uyu munsi abirabura bene wacu mbese duhanye amahoro 100%? Niba abandi batuzanira ibitwangiza, ese nta bibazo badusanganye bisa n'ibyo baje bigisha, baje berekana, agakiza kerekanye, Imana yerekanye mu bihugu bitandukanye? Ese niba ibyo ngibyo bihari, bakaba baravuye aho bari, ibyo bintu bihari, baza mu bihugu byacu bagasanga ibyo bintu bihari, kandi Imana yavuze iti noneho ibyo ngibyo bintandukanya n'umuntu, mubwire abantu babireke, bakabisanga impande zombi. None ko hariya byari bihari, hano ho byavuye hehe? Ibyari biri mu bantu byavuye hehe? Insangano zari ziriho zavaga hehe? Kuki abaruguru iriya muri ibyo bihugu, natwe bepfo iyi ngiyi munsi ya ekwateri, kubera iki duhuza ibibazo byo kutumvira Imana? Ni ukubera iki? Icyo ni ikibazo wakwibaza, ukavuga ngo kuki ibyanditse muri Bibiliya biza bigasanga nanjye ariko meze uyu munsi, kandi abayanditse bayanditse bataragera mu bihugu byacu? Icyo ni cyo kikwemeza ko umwana w'umuntu ari umunyabicumuro, akwiye kwakira agakiza k'Imana ntagakerense. Kandi Pawulo yavuze ngo nyamara ako gakiza kohererejwe abanyamahanga, ni twebwe kohererejwe, kuko ba nyirako barakanze barakajugunya. Ariko niba wanze kwakira agakiza, wituma n'abandi batakakira, byange ku giti cyawe. Ariko wijya hariya ngo wigishe abantu ngo abazungu bazanye ibi, ngo ntitubyemera, ngo ntitugira gute. Oya, byange ku giti cyawe, utazabazwa amaraso yabo wabujije kwizera kubera amagambo yawe. Imana itugirire neza, kandi buri muntu wese azagenda ashorewe n'imirimo yakoze muri iyi si. Reba rero kugira ngo imirimo yawe izaguherekeza bazasange ari ukubwira abantu
ntimwizere ibyo kwizera, ibi ngibi ntacyo bivuze, ni iby'abantu, ni iby'abazungu batuzaniye by'ubukoroni, ibiki byose, ukabona ayo magambo niyo ari kuguherekeza. Undi ari guherekezwa ati ngwino mu munezero wa shobuja, kuko agakiza kageze imbere yawe warakakiriye, kageze mu matwi yawe warakakiriye, urwana intambara nziza kugira ngo urwane n'ibyaha, uririnda, hanyuma uranesha. Uyu munsi ngwino winjire mu munezero wa shobuja. Hanyuma abwire n'abakurikiwe n'amagambo abuza abantu kwinjira mu gakiza k'Imana, ati mwebwe n'uwashakaga kwizera, n'uwashakaga kunkurikira, n'uwashakaga kunyumvira, uwarebaga ibitangaza nkora akizera, uwo nguwo mwasubiraga inyuma, imbuto yamaze kumugeramo mukayibibura, mukamera nk'inyoni zirya imbuto zamaze guterwa, mukamera nk'ibitovu byarengeye imbuto ngo idakura. Imana itugirire neza. Uhagaze ute mu by'Imana? Uhagaze ute mu murimo w'Imana? Imana itugirire neza ngo bamwe babaye nk'imyugariro mu marembo y'iby'Imana, abantu bajya kwizera, abandi bakabazitira, bakabazitiza ibikorwa byabo bibi, kandi bavuga Imana mu kanwa kabo. Imana itugirire neza. Umuntu akaba avuga Imana mu kanwa ariko akayihakanisha ibikorwa bye, uhereye mu gitondo kugeza nimugoroba akaba ari guhakana Imana. Imana itugirire neza kandi dusange. Hari urugero rutoya dushobora gufatiraho. Umubyeyi abyara abana, akabyara abana 2, 3, 4, 5, ariko akagira abana abwira ntibumve, amatwi bakavuniramo ibiti. Ibyo babikora bamaze gukura, bamaze kumenya ubwenge. Umubyeyi akamubwira ati iki kintu ni kibi wigikora, umwana agahandira amatwi akagikorera icyo. Abandi bakabyumvira bakavuga bati ababyeyi batubwiye ngo ibintu tukabigenderemo ntitukabikore, ariko undi akabakasha akanga kumvira, ndetse akazabona n'ingaruka nyuma y'ibyo ngibyo. Abandi bakavuga bati nyamara ababyeyi baramubujije aranga, twe twarabyumviye ibyo batubwiye, ariko ingaruka ahuye nazo ni uko atumviye. None se uwo muntu utumvira ababyeyi bamubyara, ni uko haba hajemo ubukoroni? Ni ubukoroni biba byabiteye? Oya, ahubwo ni uko n'ubundi Imana iyo ishatse kubwira umuntu itoranya uwo ituma, ikamutuma ku bantu bayo bitewe n'ubushobozi ibabonana. Urundi rugero, kubera iki Pawulo ari we watumwe mu banyamahanga kandi atarigeze aba intumwa? Ba Petero na Yohani bari bahari na ba Filipo. Ni ukubera iki? Ni ukubera ko uyu Pawulo yari yarize, afite strategy z'uburyo bwose bwo gukonvenka abantu, gukonvenka abatware. Yajyaga konvenka abatware akababwira ati mumpe impapuro njye guhiga ahantu umuntu ukurikira Kristo wese ari, abo ngabo tubica, abandi tubafunge. Nuko impapuro bakazibaha. Ni ikimenyimenyi. Umunsi wa nyuma wo kugira ngo agirire abakristo nabi, niho yahuye na Kristo. Atundenganyiriza iki? Kuko ahari bariya abakristo barasenze baravuga bati nyabuneka data wa twese wo mu ijuru, dore Pawulo aratumaze. Icyo gihe yitwaga Sawuli. Umugabo witwa Sawuli aratumaze,
aratumaze, atugiriye nabi, buri munsi aradutoteza, dore turakubitwa, dore abandi bari mu mazu y'amagereza. Yewe Data wa twese wo mu ijuru, dutabare, Kristo dutabare, dore ni wowe twizeye, ni wowe twakurikiye, none turengere, dore turugarijwe. Ijuru rirabyumva, rimanukira gutangira uriya mugabo witwa Sawuli. Yamubaza ati ariko Sawuli, igihe wahereye ungirira abantu nabi, unyicira abantu, Sitefano yarapfuye uraceceka, wicara ku myenda ye ngo muyigabane, n'abandi wabashyize mu nzu z'imbohe, harya ubundi ushakira iki ku bantu? Untotereza iki? Utoteza abantu banjye nkande? Ubarwanya nkande kutabaremye? Ko ari njyewe wabagezemo, umwuka wera akabageramo bagahinduka, ko ari njyewe nsigaye mbakoresha, untotereza iki? None ngo urinde mwami ntoteza nkagukurikira? Nuko ati ndi Kristo uwutoteza, uwurwanyiriza abantu bankurikiye ubamereye nabi, ni njyewe Kristo. Yumva aguye mu kantu, ariko yari yamaze no kumutega umutego, yari yamaze kumuhuma amaso, nta kindi kintu yari agishoboye gukora, nta n'ikindi kintu yari ashoboye guhindura. Nuko ngo anyura mu nzira yitwa igororotse, arangije arakizwa, atangira kuvuga ubutumwa bwiza, watoranyirizwa kujya mu banyamahanga. Ariko izindi ntumwa, nubwo zaje kugenda zibajyamo nyuma zitatanye, ariko ubundi zo zaharaniraga gukizwa kw'Abayuda. Imana itugirire neza cyane. Ikindi kintu, nubwo bari abantu tudahuje uruhu, ariko duhuje inkomoko imwe. Duhuje inkomoko kuri Adamu na Eva. Abantu benshi barabeshya bakatubeshya ngo habayeho evolution y'ibintu runaka. None si ibyo bintu ko bikiriho uyu munsi, kuki iyo evolution itakiba? Ni ukubera iki? Ibyo byavuzwe n'abahakanyi, abadashaka kwizera nyine, abeguriye ubuzima bwabo Satani, kuko byanga bikunda Satani arahari ngo abone abayoboke, kandi n'Imana irahari ngo ibone abayoboke. Umwana wo kurimbuka arahari, ndetse n'umwana w'ubugingo arahari. Imana itugirire neza cyane. Kwizera rero no kwemera si ikibazo cy'igihe runaka, ahubwo dukwiriye kureba impamvu dusabwa kwizera Imana ihoraho yaremye ijuru n'isi. Ni impamvu ki? Impamvu yanjye nabonye ibyiciro by'impinja bitandukanye, uduhinja dutoya tutaragira n'ibice bimwe by'umubiri, amaso atarabona ahantu ahingukira, agihishwe n'uruhu. Ndeba impinja zitandukanye, ndangije mbona yuko umuntu ava kure. Umuntu ava kure, yewe muntu keretse iby'Imana, Imana yagukuye kure. Niba wari ubizi, wakagombye kuba uyu munsi uyubaha, kandi ushyize n'amavi hasi, ukavuga ngo Mana ndakubashye, ukazamura n'amaboko utakira icyubahiro cyawe. Mana, aho wankuye ntabwo byari gukunda. Imana itugirire neza rero. Ongera utekereze, iyo wabaga uri kumwe n'umuntu mu kanya gato umwuka ukamushiramo, wajya kubona ukabona umuntu abaye nk'igiti, ntazamura akaguru, ntazamura akaboko, mbese ibye byarangiye. Ubundi aho ubibona gute? Uwo mubiri biba bigenze bite? Abatandukanye n'uwamuvugiragamo gute?
Aho rero ni ibanga rikomeye, aho niho ubwenge buri, kubera ko uwo muntu ugiye afite ahantu agiye, niba yarakoze ibyiza, ibyiza bizagenda bimukurikiye, ariko niba yarakoze n'ibibi, n'ibibi bye bizamukurikira. Imana itugirire neza cyane. Aho ajya rero ni Imana yashatse ko tumenya ibyaho kugira ngo tuhategure hakiri kare, tutazisanga mu maboko y'umubi cyangwa tukazisanga isi yaradushutse, kuko hariho ibintu bibiri, hariho ikibi n'icyiza, kandi rero dukwiriye guhitamo neza. Imana ishimwe cyane. Kuba abantu rero batizera bibakururira kugira ngo bizere ibindi binyabubasha, izindi mbaraga, kandi izo ngizo ntaho zihuriye n'umuremyi waremye ijuru n'isi. Ariko wakwibaza ngo mbese kuki izo mbaraga bazizera bakifatanya nazo? Ninde wari uzi abafuramaso? Ninde wari uzi abaroze kuruwa? Ninde wari uzi eliminati? Ese si abo ngabo babizanye n'ubundi? None se kuki abantu babyizera bakabikurikira bakabigenderamo, ubundi ubwo baba batekereza iki? Barangiza bakarwanya ngo ibya Kristo. Imana itugirire neza. Irinde kurwanya iby'Imana, utazisanga ubaye nka Sawuli, cyangwa se utazisanga ubaye nka Nyamutunzi. Imana itugirire neza. Umugabo witwa Ananiya n'umugore we Safira bakerensheje agakiza k'Imana, bakerensheje ubuntu bw'Imana bari bagiriwe bwo kuba mu bakozi b'Imana ari bo ntumwa, kuko ngo itorero rya mbere ngo ryasangiraga ibyaryo, ngo ntihagire ukeneramo. Barangije barabikerensa, baravuga bati ariko aba ni abantu buntu, kandi turumva dukeneye kubana nabo, ariko tugomba no kumenya ubwenge. Barangije ngo bigana abandi, bajya kugurisha isambu, ngo ariko bihishira igice, ngo bazana ikindi gice. Ariko ntago bari bazi ibanga ry'Imana, ko Umwuka Wera yaje kurondora imitima, yaje kurondora abiyoberanya, yaje kurondora ababeshya Imana, yaje kurondora indyarya ziri mu itorero. Nuko Petero abaza Ananiya ati, ibi ni byo wagurishije isambu? Ati yego. Ngo aramutumbira, ngo arangije ati, ni iki gitumye wigira inama yo kubeshya Umwuka Wera w'Imana? Ngo arangije ako kanya Umwuka w'Imana aramukumbanya, umugore we nawe aje atera mu ry'umugabo. Imana itugirire neza. Ngo nuko Petero aramubwira ati, ibirenge bivuye guhamba umugabo wawe ngibyo bigeze aho nawe birakujyana. Nawe Umwuka w'Imana aramukumbanya. Imana yashakaga ko itorero ritakurana n'ikizira kikazakuriramo, ahubwo ishaka kugira ngo aba bantu babe akabarore, baba akabarore ku bariho n'abazabaho, ku bazakira agakiza n'abakakiriye. Ariko uyu munsi kuki abantu bakomeje gukerensa agakiza k'Imana, gusuzugura iby'Imana, kubica amazi, abantu bagakoramo ibyo bishakiye? Umuntu akavuga ngo arakijijwe kandi abeshya, umuntu akavuga ngo arakijijwe kandi yiba, umuntu akavuga ngo arakijijwe kandi asambana. Ahubwo yaje kubikoreramo mo imbere mu itorero, akagusha n'abari barakijijwe, akagusha n'abari barizeye Imana, akababera ikigusha, akaba imyugariro y'abari bagiye gukizwa. Kuvuga ngo
amarembo tuyinjiriramo, ariko wowe araza akaba imyugariro. Imana itugirire neza. Yuda nawe yakerensheje agakiza k'Imana, yabanye na Yesu imyaka 3, abona imikorere ye n'imigenzereze ye, arigishwa bihagije, ariko umutima we urarikira impiya, urarikira amafaranga. Ngira ngo hari niyo mpamvu Kristo yari yaramugize umunyakigega. Aravuga ati uyu mugabo ndabona akunda amafaranga atazamucumuza imyaka 3 itarashira. Imucumuje yahita ngurisha igihe kitageze. Rero aho kugira ngo bigende gutya, nawe umunyakigega, hanyuma umururumba w'amafaranga afite ayo azashaka ajye yiba ayo ngayo, tuzajya turya asigaye. Nuko Yuda abana nawe, ariko ari umugambanyi, amucunze ku jisho. Avuga ati ariko uyu muntu uzamukuramo iki? Ku imyaka 3 ishize nkambona ari kugenda atubwira ngo azagenda, nzamukuraho iki? Reka mugurishe n'Abayuda, baramwanga ndabizi, nibonera imari. Biranashoboka ko yatekerezaga ko ari bubacike, ntiyari azi ko ari gusohoza ibyanditswe. Imana itugirire neza. Ariko ibyo byose yabitewe n'irari ry'ubusambo. Icyaha ngo kirakura, umuntu aragitwita ngo kigakura, hanyuma kigasigara ari kizavuka kikabyara ibindi bintu bikurikiraho. Ibyaha bibyara namwe murakizi. Imana itugirire neza. Nshuti muvandimwe, nagira ngo mubwire ngo irinde gukerensa ubuntu wahawe, irinde gukerensa agakiza wahawe, wagahawe ku buntu, nta kintu watanze wikangiza, kuko uyu munsi ejo n'ejo bundi wataha, wapfa, wagenda. Ariko reka turusheho gutegura umuntu w'imbere kurusha uw'inyuma. Reka turusheho gutegura igihe cya nyuma y'ubu buzima bwa hano ku isi, kuko nicyo kizaba kirekire kurusha ibindi bihe byose twabayemo. Reka turusheho kwizera Kristo no kumwamamaza, kuko azaduha ingororano, ngo azaduha amakamba, ngo azaduha n'inyenyeri, tuzaka nk'inyenyeri. Kristo adushoboze. Garukira aho ngaho wowe ukerensa iby'Imana, wowe ujya mu rusengero kugira ngo urebe abugusha, urebe abagore ugusha, urebe abagabo ugusha, urebe abasore ugusha, urebe abakobwa ugusha, ukaba uri ikintu kiri aho ngaho cy'umutego gusa, kibamo kigenewe kureba ngo umuntu akareba gutya ati uriya ndamuhitana, uriya ndamutega ubusambanyi, uriya ndamutega ubujura, uriya ndamutega irari, uriya ndamutega. Ukaba uri umukozi wa Satani, uriya ndamuroga ndamuhitana. Abantu bakaba bari mu nsengero ari abarozi babi b'ibisebe. Imana itugirire neza. Imana irashaka ko mukizwa, mukava mu ngeso mbi, mukava mu bibi, mugakora ibyiza. Imana itugirire neza. Ubuntu wagiriwe, harimo abandi babushatse babubuze, bagenda batabubonye. None wowe warabubonye, uranashobora no gukaraba ukinjira mu rusengero. Abandi bashaka imbaraga zabinjizamo bakazibura, warangiza ukajya gukorera amabi mu nzu y'Imana, imbere y'Imana. Imana itugirire neza. Sigaho gukerensa ubuntu wagiriwe, sigaho gukerensa imbabazi wagiriwe, kuko benshi barabishatse ntibabibona, benshi barabishatse ntibabihabwa. Nagira ngo ufate na yombi imbabazi Yesu yakugiriye, uha agaciro amaraso yamennye i Golgotha, uha agaciro ibendera ry'abizera ariwo musaraba wa Yesu Kristo, uha agaciro umwami wacu n'umukiza w'ubugingo. Imana itugirire neza. Shalom.